Jinangwa ntabwo nangwagira imama ziko nije wazikoraga nangwagiyo bitaga pita mbere nomero ya mbere imwe bacana ikaka shiramu rumogi shiramo kore shiramo nomero ya mbere akanyanga nibindi twanwa urumogi rwonyine utaruvangiye umuntu wanyweye kwitabi wicaye hacyanga nuwabyumva umuntu wanyweye itabi arerekwa arabonekerwa twazitaga abafarasa cyangwa abasuisi eh wahita kubwira mwe abafarasa ba mbere nabe wankoye urushyirwa induka jugunye mananije abafarasa bo mu muhanda muyikomera amashyi muyivugirize bona reka nkwibutse ko kugira ngo Imana ikugeze aho ivugana nawe igukemuza ibyananiye abandi komera Imana amashyi burya Imana ishobora kugukemuza ibintu byananiye abandi kugira ngo ikugeze aho ivugana nawe okay uwiteka niwe mwongere wange sinzakena akurikirana ubuzima bwanjye fite umwishingizi w'ubuzima ziriya hene bazirika ku gasozi urumugi rwarambwira ngo hene yawe yakoze ryari mwana nkaba ndayijyanye ariko Imana ifite amaboko kuri abagore batwara amashakoshi naguhaga umuhini w'akaboko tayari nasanga mutwaye twabuhinja pfu kuba nakwibye naribye binyinjira mu maraso ngira ku rwego mba muri timi pfumura amazu nyobora ibisambo 50 gutare mu rwabayanga Impemuro TV iki ni gihe cyawe cyo guhembuka nawe ugahembura abandi haleluya reka dukomere Imana amashyi mu izina rya Yesu ndashaka kubaganirira umwanya utari munini ko inyuma yanjye hari abandi bari bubaganirire ariko dushimiye abayobozi badutumiye muri uyu mwanya Imana ibahe umugisha mu izina rya Yesu nagira ngo dusome zaburi hanyuma tuganire mu mpina magambo zaburi ya 23 iravuga ngo zaburi 23 iravuga ngo uwiteka niwe mwungeri wanjye sinzakena andyamisha mu cyanya cy'ubwatsi bubisi anjyana iruhande rw'amazi adasuma asubiza intege mu bugingo bwanjye anyobora inzira yo gukiranuka ku bw'izina rye naho nanyura mu gikombe cy'icucu cy'urupfu sinzatinya ikibi cyose kuko ndi kumwe nawe ishyimba yawe n'inkone yawe nibyo bimpumuriza untunganyiriza ameza mu maso y'abanzi banjye usiza amavuta mu mutwe igikombe cyanjye kirasesekara n'ukuri kugirirwa neza n'imbabazi bizanyomaho iminsi yose nkiriho nanjye nzaba mu nzu y'Uwiteka iteka ryose Amen. Hallelujah. Nagira ngo tuganire. Numvise mu kiganiro turi bugirane ndi bwifashishe Dawidi. Kuko maze kwakira Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza hari abantu nagize inshuti muri Bibiliya. Nashatsemo abantu ngira inshuti za hafi zimfasha mu buzima. Dawidi mwene Yesayi ni umuntu wavutse ariko ntiyahabwa agaciro n'umuryango ndetse urebye ubuzima bwiwe ba Aminadabu baraba ofisiye barabantu bakomeye cyane mu ngabo z'igihugu ariko uyu mwana bamwohereza kuragira intama ariko ari mu ishyamba yakoze ibintu bikurikira icya mbere ngo yabajije ikintu Imana ikunda icya kabiri abaza ikintu Imana yanga aravuga ngo nzanga icy'Imana yanga nkunda icy'Imana ikunda icya mbere bamubwiye baramubwiye ngo Imana ikunda umukiranutsi kunda umuntu yubaha ahitaza aririmba zaburi ya mbere niyo ntego yiwe zaburi ya mbere ni ya Dawidi yararirimbye aravuga ngo hahirwa umuntu udakurikiza imigambi y'ababi ntiyicarane nahagararane uwazahwana n'igiti cyatewe hafi y'umugezi kera imbuto igihe cyacyo naho amapfa yacana ntigishobora kuma ahubwo ibibabi byacyo bizahorana itoto aravuga ngo ababi ntibamera batyo bahwanwa n'umuramutumurwa n'umuyaga aririmba zaburi yo gukiranuka niyo ntego ye iyi zaburi ya kabiri rero ni zaburi y'ibyiringiro amaze kumenya Imana amaze gusobanukirwa Imana ahita yatura amagambo akomeye nagira ngo tuganire mbabwire yuko icyo wiyaturaho nicyo uzaba cyo ko mutanyumva haleluya icyo wiyaturaho nicyo uzaba cyo icyo uhaye ubwonko nicyo busohora isi ikubwiye ko ntacyo uzavamo nawe ukabyakira wumva ko ntacyo uzavamo ariko isi ikubwiye ngo nta ejo hahari ukatura yuko hahari wishingikirije ku Mana
ubuzima burakomeza. Dawidi yatu yaravuga ngo Uwiteka niwe mungere wanjye sinzakena, ntabwo yari umukire. Ariko yaravuga ati namenyanye n'umugabo utanga ubukire. Namenyanye n'umugabo utanga ubuzima, niyo mpamvu natuye ngo sinzakena. Haleluya. Aravuga ngo anjyamisha mu cyanya cy'ubwatsi bubisa, aho ni mu biryo. Anjyana iruhande rw'amazi adasuma, aho ni mu mwuka wera. Asiga amavuta mu mutwe wanjye, ajya nk'umunezero. Antunganyiriza ameza mu maso y'abanzi banjye, bivuze ngo njyambaho hari imbaraga zidashaka kombaho, ariko iyo namenye ikanzura ko ngomba kubaho. Asante sana. Komera Imana mashimani ijya yanzura kubaho. Hari kuburiho ntabwo ari uko Satani yakiriye agakiza, kuburiho ni umugambi w'Imana ukurimo. Twikirize haleluya. Umugambi w'Imana ukurimo uzakubeshaho. Reka nkubwire ikindi kintu. Ubundi ejo h'umuntu harahishwe. Wari kubona Dawidi ari umushumba w'intama, ntabwo yari gutekereza ko yaba umwana. Amubonye inyuma y'intama, ntiyari gutekereza ko yaba umwana. Ariko reka mbibutse yuko bakuru ba Dawidi ntibigeze bahishukirwa ko Dawidi azaba umwana. Reka mwibutse ko abantu bakuzi kera hawe hashize, bashobora kumenya naho uhagaze, ariko ahazaza hawe hapfunyitse mu Mana. Komera Imana masha, ahazaza hanjye, ahazaza hawe, ahazaza hanjye hapfunyitse mu Mana. Imana yarahahishe. Bene se wa Yosefu ntabwo bigeze bahishirwa ko Yosefu yaba premier minister. Bamwitaga nzozi, bamwitaga karosa, ariko hirya y'ubuzima buciriritse hariho kuba umuntu ukomeye kwicara ku ntebe akaba premier minister. Ejo h'umuntu harahishwe. Umuntu mwegere mubwire ngo ejo hawe harahishwe. Yes, mubwire ngo ejo hawe harahishwe. Ejo hanje, ejo hawe harahishwe. Hazwi n'ima, hapfunyitse mu Mana. Hallelujah. Yes, abantu bashobora kukubona uyu munsi uri umuyede ariko ntibaze ejo uri engineer. Abantu bashobora kukubona uyu munsi uri imbobo ariko ntibaze ejo wahindutse umupasteri cyangwa wahindutse umushoramari. Ubwo ntababyizeye. Oya, nubona Vumiliya ahagaze imbere yawe yambaye ishati ya white, ujye umenya ngo Imana iriho kandi Imana ihindura ubuzima. Wari kubona Vumiliya wambaye ikabutura n'ikibubu cy'abagore, ntiyari kubona Vumiliya uyu munsi. Ariko data ndakwemera. Dawidi yaravuze ngo Uwiteka niwe mungeri wanjye sinzakena, anjyamisha ahantu mu cyanya. Yaririmbye Zaburi, Zaburi y'inyuri ivuga ngo ubwo data na mama bazandeka Uwiteka bazandarura. Hari igihe ibiganza by'abantu bikurekura ariko ibiganza by'Imana bikakwakira. Hari n'amaboko akunaga akagira ngo ugiye gupfa, kumba guhaye transferi. Iyo mikoro yavugaga neza papa, aguhaye transferi. Se murimo muracyanyumverega, ndenda gusoza. Hari ibiganza bikurekura, hari n'ibigucyure kugira ngo utamfite ngo ntiwabaho, kandi utarabibona wari uriho. Imbaraga zakubeshejeho utarabona ayo maboko nizo zizakubeshaho n'ayo maboko akurekuye. Hari umuntu unyumvise ngo avuge ngo amina, haleluya. Hari amaboko akunaga agira ngo ugiye gupfa, kumba guhuje n'umugambi w'Imana, aragutransifera kwerekeza ku ntebe Imana yavuganye nawe. Reka ngutangarize wowe unyumva ngo ejo hawe harahari, ejo hawe harahishwe. Niba waramenyanye n'Imana birashoboka ko ubuzima bwawe bwahinduka, kuko wamenyanye n'Imana ihindura ubuzima. Ifata umunyagano Esteri kamugira umwamikazi, niyo wamenye, niyo turi imbere. Ifata wari uri ku irembo Mordekayi ukamubona uyu munsi yicaye ku irembo, ejo mukabisikana yicaye ku ifarashi yambaye ibyera bamuririmbira, niyo wicaye imbere uyu mwanya. Ivana ku cyavu ikicaranya n'ibikomangoma, niyo wicaye imbere uyu mwanya. Haleluya. Kandi Dawidi yari ufite umutima ukunda umuryango. Nubwo amaboko ya famiye yamurekuye, ariko yakundaga famiye, yagiraga ishyaka ry'igihugu, yagiraga ishyaka ry'umuryango, kugira ngo yiyemeze kwica Goliyati. Haleluya. Kwari ukugira ngo akure igisuzuguriro ku gihugu ndetse na famiye n'abakuru be bave mu mwobo. Reka nkwibutse ko kugira ngo Imana ikugeze aho ivugana nawe, igukemuza ibyananiye abandi. Komera Imana amashyi, burya Imana ishobora kugukemuza ibintu byananiye abandi kugira ngo ikugeze ahivugana nawe. Okay? Uwiteka niwe mwongere wanjye sinzakena, akurikirana ubuzima bwanjye, mfite umwishingizi w'ubuzima. Iyi Zaburi yaramfashije mu buzima, maze kwakira agakiza, yaramfashije cyane. Haleluya. Ubwo ibiganza by'umuryango byari binde kuyege, nabonye Imana irandamira. Abo twabanye mu muhanda barapfuye, ariko n'uyu munsi ndacyariho. Abo twasangiye urumogi ibutare mu rwabayanga, bamwe barasaze barirukanka. Nyiranzage yanyweye urumogi uramubwira ati rukanka, akora atize n'ubu ntaragaruka, yari rukansa afatiraho ahita agenda. Imbaraga
imbaraga imbaraga zankuye muri ubwo buzima haleluya nkahinduka nkaba umukristo n'uyu munsi ziracyakora nizo ziguhamagara aba ba petit frère abandi ba petit frère eh amen twikirize haleluya eh kuko ngiyewe amateka yanjye abeshi barayazi navutse ntunguranye babana bita ibinyenda n'umuntu ubuvutse batambese nta myenda baguze ku mama bamwohereje kujya kwigaho kugira ngo azane birote atahana umwana w'umuhungu je nuko navutse ubundi abantu benshi iyo ngiye ahantu ndi buge bagira ngo ni umugore uri buze bakavuga atari ku umugore utagira gahunda yatinze kumbi ni umugabo mu bintu byambabaje no gusanga nitiranwa n'abagore n'abakobwa ni umugabo vumiriya kwihangana ku mama yarambye aravuga ati mwana vumiriya nkubyaye ntunguye ihangana ukomeze uvumiriye nitwa vumiriya gutyo iramfata umugabo umijyaraheru katere nahazi bari umukobwa ni bari umuhungu wavutse ariko Imana yabwiye Yeremiya rimwe kane iramubwira ngo nakumenye ntarakurema asape papa nakwejeje utarabura usoro munda ya mama wawe nari nzi kuzaba umuhanuzi uhanurira iki amahanga icyo uzaba kimana irakize kikurimo ukirimo kikugendamo ugituramo kikaguturamo komera Imana amacyo uzaba cyo Imana igitegura utari wabacyo Heru umugabo umbyaraheruka tere ndantiba ntazi niba ari umukobwa niba ari umuhungu reka nuko nabaye nakuze mu buzima bwitiranya abantu nahuraga n'umugabo dusankagira ngo ni umbyara nahura n'umugore mama twatandukanye afite imyaka 9 nahura n'umugore dusankagira ngo ni mama nkura muri ubwo buzima aho mama asize barapfa ntangira ubuzima bukomeye ndagira inka ndagira intama ndagira ihene ndagira ingurube nakakazi ko koze mbwa nkorera ubuntu kugira ngo iminsi 10 biranga ubuzima buranga Neka kanyanga imyaka 3 butare. Je ntanwa ntabwo nanwaga irima amazi ko nije wazikoraga nanwaga iyo bitaga pita mbere nomero ya mbere. Imwe bacana ikaka. Shiramo urumogi shiramo kore. Shiramo nomero ya mbere akanyanga nibindi twanwa. Urumogi rwonyi nutaruvangiye umuntu wanweye kwitabi wicaye hacyanga nuwabyumva. Umuntu wanweye itabi arerekwa arabonekerwa. Shobora guhura n'umuntu ukagira ngo nikora ari cyangwa ari batayo. Itabi utabura ni ukabona uri kunyanja y'ibirahure kandi uri muri kaburimbo sabona abasore bagenda barapokabona bese itabire kubwira ati babiro ni yoroshye tagira ibintu wangiza aho ngaho ukagenda ushinza amano nanwe itabi muri bibiri kugera ku rwego nceza muri kaburimbo nta radivuga imana inkunza yo amaboko akomeye ayo mashini impundu mujya ababyeyi bateranya hanga inkunza y'amaboko akomeye Natangiye ndakara rakakana ndebesha abantu indege kandi nta yahangiza nkubwira indege iragiye nkaba ndayatwaye Abantu batekera hanze babaga bafite ibibazo washyiragamo umunyu ureba nkubikiranye udusafuri giye kuzana ibisorora nkaba hakagenda vumiri ibitoki byose bigeze byabaga ari ibyanjye Nageraga mu rutoki rweze urumugi ukambwira ngo byareze nti wabimenya nti yese nkaba ndabisaruye nkabijyana mu Rwanda cyangwa mu Rwabuye Ziriya hene bazirika ku gasozi urumugi rwarambwira ngo ihene yawe yakuze ryari mwana nkaba ndayijyanye ariko Imana ifite amaboko kuri abagore batwara amashakoshi naguhaga umuhini w'akaboko tayari nasanga mutwaye twabuhinja apfu kuba nakwibye nari ibye binyinjira mu maraso ngira ku rwego mba muri team ipfumura amazu nyobora ibisambo 50 gutare mu rwabayanga ndafungwa ndakubitwa sinahinduka ariko Imana ndimo mbabwira ingezeho iramfata ariko Mana uri igitangaza iramfata irampamagara irambwira ngo ndi imana y'abarokore ndi sinemeraga imana n'abayisenga jyewe ntabwo nemeraga imana ndavuga ngo imana itagira imbabazi imana itagira impuhwe ntayibaho sinemeraga imana n'abayisenga ariko imana iranyibwira irambwira ngo ndi imana y'abarokore nuko imana yampamagaye imbwira hari kuwa kabiri muri 2003 ku mugoroba impamagaye yohereza mu rusengero rw'abapene nibwo bwa mbere nageze mu rusengero muri 2003 mita mitira muri korali nkuru kuwa ndamira imata muri nyaruguru niho makomoka y'ingo za nyaruguru imata Bitamitira muri korali nkuru zicaraga hejuru nkanga bitira ku mukecuru ukuze nta Yesu ashimwe nta mashyo nta mashyongori reka da nta Yesu akuzo indamukanyura zumva zo mu muhanda bita ndamutse umukecuru ukuze nti mwana ajya mene nti wangu nti shumi yanjye nti wangu nti jegera mwana nti jombaho ni bya bindi byagongaho kwivuga mu rusengero rero mukecuru ati mwizi na rya Yesu abadayimoni bashya ariko abona ndi mushya abona ndi mushyasha abona sindi umudayimoni arambwira ati ntabwo abashyitsi bicara hariya nicara mu rusengero mara mu kwezi ntari nihana Musi umwe pastor arabwiza nkumva ibyo avuga ninjye avuga ndavuga nti mama wacu abarokore ntibagira ibanga mama ndayishimiye yagiye muri biro kwa pastor avuga ibyo nakoze nidusohoka ni ingumi imwe gusa yo mu rubavu umuntu ugira amagambo imana ifata tutari twagera hanze
Pastor yahamagaye ngo nushaka kwakira Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza mpita mpaguruka nihuta. Ndamubwira ngo ni njyewe ngeze imbere ya pastor ahita nyibuka. Yari umupastor ariko ari n'umucuruzi. Twari twarahuye naramwambuye butare. Aravuga ati ye ni njyewe. Yahise abona ko nyine twahuriye mu muhanda. Ambaza isura eshatu. Ndamubwira ndashaka kwihana. Ama mikoro. Ndavuga nti nari igisambo napfumuye amazu natega atari nana yo biderere nambuye abantu amashakoshi ko mbivuga mu iteraniro yamo baroza na baruwize nibyo nabo barabacuruzi bazi butare. Akavuga ngo namwibutse nicyo cyanyibye undi ati nanjye namwibutse niwe wanjye byaba makavuye mu rusengero pastor aravuga ati uyu musore akingera imbere namwibutse nanjye yaranyibye ariko Yesu watubabariye niwe umuhamagaye nimutuze muceceke Yesu wangiriye watugiriye imbabazi niwe umuhamagaye muceceke mutuze baratuza mvuga ibyaha byose nakoze pasteri arambwira ngo pfukama ndambika ibiganza nashyira Kristo mpinduka icyaremwe gishya mu bintu byaneje ngeze mu nzu y'Imana ni uguseka ntanyweye droga muri Yesu harimo amahoro yuzuye muri Yesu harimo ubuzima tumukomera amashyi muri Yesu ayayaya amahoro yuzuye nasetse ntanyweye droga cya kabiri nukumva Imana imbwira ngo mwana wanje vumiriya nta wigeze umbwira ngo mwana wanje sinigeze mvuga papa mama namuvuzeho ndi muto afite imyaka 9 numva amahoro yuzuye yo mu mutima ndavuga nubwo ntazi data nubwo ntazi mama ariko mfite data wa twese witwa Imana ishobora ishobora byose Imana itangira kuvugana nanjye ubwo ninjiye mu Imana itangira kuvugana nanjye irambwira ngo nzaguhindura ubuzima kuburyo umuntu wari ukuza agira ngo nundi muntu bahuye nge natoraguye muri pubere natoraguye muri mondise namba ikabutura imyaka 5 idahindura naraye mu makanevu naraye kudutara naraye mu bizubita bama abantu rumugira umbwira ngo ndaye kuri matora Rwanda form kandi mu gitondo nkasanga inyo n'imyanda binyuzuyeho izu byo ryavaga wasangaga inyuma ku gikobo yihuzuye hinda ziri kuyagara zikora circulation twebwe ntabwo twazitaga inda aho ngaho muri society nabagamo twazitaga abafarasa cyangwa abasuisi wahita kubwira mwe abafarasa ba mbere nabe wankoye urushyi rw'induka jugunye Mana nkije abafarasa bo mu muhanda mu ikomera amashyi mu ivugirize mbona. Ni Imana ishobora byose ugahita uvuga ati aho ngaho rero kumesa kwari ukugenda ukicara mu ruzi ugahungura bikakumiraho. Cyangwa se gukaraba dushe ariko hari ubuzima ubamo ntumenye dushe wa muvandimwe. Urumero ukiriho ukanyuzaho ibirenge ukagenda unyuzaho ibirenge ukagura karabye systeme bikaba birarangiye bihuriyemo ugakaraba kuri iyo systeme. Yewe yongiye muri dushe nshimira Imana yo mwijuru. Niyo ndiye amafunguro ateguriye ku meza. Nibuka ineza y'Imana. No kuba twakwicarana na Irene urabona ko afite iPad ingana n'urukuta. Ikabikiri hariya nabwo ni igitangaza. Kandi basenze bahumirije nabwo ni igitangaza agakiza kabaho. Agakiza kabaho Imana ihindura abantu. Imana namubwiye ngo ndaguhamagaye kandi nkugiriye neza nzaguha ubuzima ku buryo umuntu ukuzi ani muhura agira ngo nundi muntu bahuye kandi ari we muhuye kuko ndi Imana ihindura amateka nibihe ndi Imana ishobora byose haleluya twikirize haleluya Imana yarambwiye ngo nzaguhuza n'ababyeyi ba utakirima yibo buzabuke ufite fresher nta muntu wagusuzugura Imana yampaye familye nkuko yabimbwiye yampaye ababyeyi ima umuryango Imana yambwiye ko nzazi Kigali nkibiyo ngiye mu majyepfo none ndi Kigali cyo ntiwabihakana Imana yambwiye ko izampindira ubuzima burahinduka nabonye mama muri 2009 mu kwezi kwa gatanu ubwo nabonye mama nyuma y'iyo myaka yose 2009 mu kwa gatanu ku itariki 16 niho nabonye mama ntabwo twari kumenyana twahujwe na marumutu hano ruguru kuri taperuje araduhuza turamenyana byari nk'inkinamico byari theatre data namubonye 2010 yigaga muri Yerika hano harimo abantu bamuzi inyuma yaho Imana ingira neza inkora mariage ndasezerana kuko abantu bajyaga bambwira ngo uzabyara ngo abana ngo bavutse kuri systeme ngo ukore umudugudu ngo w'iminyendaro menye Imana ndavuga nti mu izina rya Yesu nzabyara umwana w'isezerano nzasezerana ndi kuwa gatandatu saa 8 ziburi minota ita ntangira kwiyaturaho ibintu byiza ko namenye n'umugabo w'imbaraga n'umugabo uhindura amateka sinarasezeranye siburi bisi bimenyetso abimenyetso mubona hangaha nakoze mariage nziza cyane ariko ndibaza uyizi hoboti niho nasezeraniye hutiyari yahayoboye niho nasezeraniye vumiriya uvuye mu muhanda urebe vumiriya yatatwe vumiriya yicaye muri vewiti no kuri kwimana agenda koze ubukwe Imana intera inkunga nk'umubyeyi nicaye muri vewiti nakoze ubukwe sagura amafaranga mu bukwe bwanje niho mama yakiriye agakiza
aravuga ati baramubajije ati se niki uri kubona aravuga ati mbonye imana y'umuhungu wanje imana y'umuhungu wanje ndayizeye kandi nzayikorera yakira gakiza n'uyu munsi n'umupentekote mwiza mu Bujumbura niho atuye akora muri Yesu Yesu imbaraga z'Imana twarazibonye imana yatubereye umwungere shuti yanjye nagira nkubwire ngo ibiganza byaguhamagaye bizakugeza tangira witegure kwiyumvamo umuntu w'amateka murimo muranyumva uvuye kure kandi imana izakugeza kure uvuye mwikanevu imana izagutuza ahantu heza niho ibere imana nye uzaba umuvuga butumwa muzaba bashora mari muzaba abantu bakaze cyo musabwa n'ukwegera imana mu mana iyo wegereye imana ikwigisha discipline kinyabupfura tavana ku muryango tavana he komera imana amashyicyo kakwigisha discipline eh kakwigisha nuko bakoresha kirida my dear kwikirida kandi kirida twaziryaga mu misige ariko data wa twese eh mu misige hariya mu biryo bamenye hari ariko iyo umaze gukizwa imana ikwigisha ikintu bajya muri dushe ikwigisha ko bateri pasi ukunje ukajyaho wa mana ureka ndakiraho nabandi baze bayivuga ariko imana irahari iriho irashoboye ihindura amateka itanga ubuzima ni imana igira neza asante sana murakoze cyane sinahiniraho ngaho murakoze merci amataba agubwa neza nkaguhimbaza mukiza imbere yawe mana niho mbonera amahoro imbere yawe mana niho mbonera amahoro ibyari misozo bindura amataba agubwa neza nkaguhimbaza mukiza imbere yawe mana niho mbonera amahoro wakoze imirimo niho mbonera amahoro wakijije abarwayi niho mbonera amahoro tangubwa neza ndaguhimbaza mukiza we ngo imbere yawe mana niho mbonera amahoro imbere yawe mana niho mbonera amahoro ibyari imisozo bindura amataba agurwa neza naguhimbaza mukiza imbere yawe mana niho mbonera amahoro abakiranutsi niho babonera amahoro irya imisozo bayendura amataba tugubwa neza tuguhimbaza mukiza we ngo imbere yawe mana niho mbonera amahoro imbere yawe mana niho mbonera amahoro ibyari imisozo bayendura amataba agubwa neza naguhimbaza mukiza imbere yawe mana niho mbonera amahoro amen Uri buye rizima Yesu uri buye rizima Uri buye rizima rikomeze furuka Uri buye rizima Yesu uri buye rizima Uri buye ryanzwe na bubatse ni nkubakaho ni nkubakaho na muyaguza ningendana nawe ningendana nawe sinzayo bizira zibanira zibanira nawe nta kintu nzakina Uri byose kugufite ni nkubakaho ni nkubakaho na muyaguza nyemba ningendana nawe ningendana nawe sinzayo bizira nzibanira nzibanira nawe nta kintu nzakina Uri byose kugufite urubuhungiro n'ubwugamo butava uri imana nzima kandi utanga amahoro uri igitangaza mwami wera wenyine uri byose kugufite ni nkubakaho ni nkubakaho Ningendana nawe ningendana nawe sinzayo bizira nzibanira nzibanira nawe nta kintu nzakina uri byose kugufite ni nkubakaho ni nkubakaho na muyaguza ntemba ningendana nawe ningendana nawe sinzayo bizira nzibanira Zibanira nawe na chinunza china
uri byose kugufite tugusabye imbaraga mu rugendo turimo dukomerezemo tutagenda nk'abaswa tujye tuvuge ibyawe tudashidikanya abatakuzi bakumenye tugusabye imbaraga mu rugendo turimo dukomerezemo tutagenda nk'abaswa tujye tuvuge ibyawe tudashidikanya abatakuzi bakumenye ninkubakaho namuyaguza ningendana nawe ningendana nawe sinzayobizira zibanira nawe nta kintu nzakina uri byose kungufite ninkubakaho ninubakaho namuyaguza ntembana ningendana nawe ningendana nawe sinzayobizira nzibanira nzibanira nawe nta kintu nzakina uri byose kungufite ninkubakaho namuyaguza ningendana nawe ningendana nawe sinzayobizira nzibanira nzibanira nawe nta kintu nzakina uri byose kungufite amena Imana ibahe umugisha.